Bite byanyu? Ni byiza. Nyuma kuri uyu mukuru, amakuru yacu? Ni meza. Witwa nde? Nitwa Kirabo Rebeka. Wiga ku kihe kigo? Gakenke, GS Gakenke. GS Gakenke. Kahe karere? Ka Gatsibo. Wowe? Ni byiza. Witwa nde wowe? Mucunguzi Eric. Wowe? Nitwa Igiraneza Bani. Banke? Abani. Okay, none se kuri iki kigo cyanyu mwigaho ni izihe mbogamizi mukibona? Mu kigo ni ik'isuku. Ubona hari nk'ibibazo hano ku ishuri baba bafite, batarya neza, barya ibiryo bidahiye cyangwa se babisigaza. Ni ikihe kintu hagati aho ngaho ubona muri? Ni uko nyine muri ibyo byose umbwiye, abana nyine barya neza, nta kibazo gihari mu kigo. Mumeze neza, nta kibazo na kimwe mushinja ikigo cyanyu? Ntacyo. Namwera? Oya, yewe, bampa ibiryo bike. Oya, vugisha ukuri. Ni ukuri, bampa ibiryo bike. Ibyo urya iwanyu se ni byinshi kuruta ibyo urya ku ishuri? Eh. Biba bihiye neza? Oya, bigufata ha. Ntabwo ntabwo bagahisha? Eh. Noneho imvungure zo uratoratoranya, haba harimo icyo bita inyama. Inyama z'iki? Inyama z'ubukoko. Haba harimo imungu? Eh, agahishi. Mbese kuki mutajya mubibwira abayobozi banyu? Oya nyine, ubwo waba ari ugusuzugura. Oya, mugomba kuvuga ikibazo mufite kugira ngo babashe kubakemurira nyine ibibazo byanyu. Kandi twishyura 1000. Mu cy'igihumbi? Eh. Ese icyanyu? Ni icyacu, ariko baduha byinshi, ubwo urumva ko ari byinshi. Babaha byinshi ariko bitameze neza. Wowe nicyo ubivugaho? Ni uko hari igihe babiteka bidahiye. Bidahiye? Eh. Ujya ubisigaza se? Ntabwo nabisigaza. Ikindi kibazo mubona hariya mu kigo cyanyu mu GS Gakenke hano mu karere ka Gatsibo ni ikihe? Nta kindi usibye GS. Ikibazo cy'imirire gusa? Ikibazo cy'imirire Ikibazo gusa. cy'imirire. Nk'ubu ngubu muramutse mubonye meya w'akarere ka Gatsibo, ni iki mwamusaba? Ni iki twamusaba? Twamusaba ko yabidufashamo. Twamusaba ko yaduha ibiryo byinshi. Akase ibyo byinshi ko Ntabwo ibiryo nyine bifite intungamubiri nk'uko aha ngaha babivuze, ariko ngewe numva yuko ibiryo baduha biba ari byiza, kandi nubwo bavuga ngo ni bikeya, ntabwo aba ari bikeya. Buriya abana babona bashobora kuba barya cyane. Byaterwa nyine. N'abasaza. None se muba mwifuza kurya iki, nk'iki, nk'agafiriti? Agafiriti nyine nk'uko babivuze, ndakeka yuko nyine iyo hari ukuntu umuntu akunda ibiryo bitandukanye, ariko ngewe nyine ibyo bateka biranyuze, ndumva ngewe. Ikigo cyanyu kiyatsindisha kangahe ku ijana? Kangahe? 4%. 50%. Abaryo bavuga ntabwo babizi. 50%. None se kambaze baze ikindi kibazo ku bijyanye n'amasomo ahantu mwiga. Wiga mu kangahe wowe? Mu wa gatanu. Senior five? Yes. Ari primaire? Mm. Yego. Wiga primaire, wowe wiga mu kangahe wowe? Mu wa gatanu. Mu wa gatanu. Murigana? Wowe muzehe wiga mu kangahe? Nanjye ni mu wa gatanu, usibye ko ngiye bansanzemo. Wasibuye kangahe mu wa gatanu? Nk'inshuro 10. Utubwize uko imyaka yawe, ufite imyaka ingahe? Mfite 13. Oya, ufite imyaka 30, urabeshya. Vugisha ukuri. 45 ahubwo. N'uyu mutwe? Nari nkabije. 45? Ese urabona ameze nk'ufite ungana nk'idegede? Uze ufite abana? Batatu ahubwo. Ufite mituweli? Mituweli. Ukora umuganda se? Mituweli, umuganda ndawucika. Urawukora? Ndawucikaho. Urawucika? Mm. Iki kintu wowe wumva numara kwiga uzakora? Nzakora kwiba, nta kindi nabona. Uziba iki? Ibitoki, ibijumba, ibintu nk'ibyo. Wowe uzakora iki numara kwiga? Nzaba umupolisi. Uzaba umupolisi? Eh. Tuzashobora kose sha. Kumujomera muri sniper bikaba birasoje. Uzashaka umugore ryari? 2045 wenda. Uzashaka umugore? Eh. Ese iyo bavuze gutera akabariro wumva iki? Gutera Akabariro. akabariro ntabwo mbizi. Wowe urabizi? Oya. Ntabwo babyumvise? Eh? Ni ubwa mbere? Ni ubwa mbere. Nawe ra? Oya. Ehe. Gutera akabariro ni ibiki? Gutera akabariro ni ukujya gute? Gutera akabariro ni ugutera inda. Ninde kubwiye? Ninde wabimbwiye? Nawe. Njye narabyaye. Uri mukuru uragaragara. Njye narabyaye. Ngaho tubwize ukuri, uvugisha ukuri, imyaka yawe ni ingahe? Imyaka yanjye njye ni 11. 11. Ariko umaze gukora cyane mu mutwe. Umugore wamushobora urwo rubasha. Bashobora guhera abana. Oya. Iki kintu wumva washobora mu rugo? Nicyo kintu nashobora nko gukoropa no gukubura no guteka. Ati wowe ugeze mu rugo, iki kintu uhita ukorera ababyeyi? Ndateka, nkakubura, nkoza n'amasahani. Ubundi ukareba filime ukaryama? Oya, mfata amakayi nkiga. Ukora étude ryari? Iyo ndangije akazi nka saa 12. Nibwo uhita ukora étude? Mm. Ese uba kangahe mu ishuri niba atari ibanga? Wa gatanu. Wa gatanu. Nibyo rero, ntabwo atubeshya? Ntabwo atubeshya. Ninde uba uwa mbere? Ni njyewe. Ni njyewe. Mwese murigana mu wa mbere? Oya, aba ngaba barigana, ni njyewe uri kuba uwa mbere. Wiga muri classe. Ubutaha rero ni muba wa mbere. Harya muzakurikiza muri ryari? Twagitangiye Twagitangiye uyu uyu munsi ahubwo. Ubwo uzaba uwa mbere nzamuhemba muri batanu ba mbere. Batanu ba mbere. Okay, none se njye kubaza ikindi kibazo, wowe mukuru. Eh. Mukuru. Uyu ni umusaza ariko. Ako umwana atubeshya imyaka myinshi. Ntabwo abeshya. Ntabwo abeshya. 11. Urudegedege nirwo rumuranga. Iwanyu ni he? Iwacu ni Ikiramuruzi. Kiramuruzi agana he? Hepfo ya gare. Hepfo ya gare. Uranzi ujya umbona? Oya. Uriya uramuzi se uri hariya? Iyi. Mubona he? Umuntu wa Nyakurusu. Umunyakurusu. Okay. Ngara mu gihe ikintu muvuga mushaka musoze kamere kuri mukuru. Tuvuga dusoza nka gute se? Nka gute? Gira ikintu muvuga ushaka nyine dusoza. Kigendanye se n'ibiki? Nicyo ushaka tu. Nyine nifuje kuba namenyana namwe, kandi nifuje kuba hari byinshi iyo tutanaza aha ngaha ntabwo twari kumenya ibyo ngibyo uyu mwana yavugaga. Nifuje yuko mwanambwira amagambo meza, murakoze. Nifuje njyewe icyo ni nshaka biswi n'irindazi n'icyayi. N'icyayi. Wowe? Njyewe se uko nifuje gutera namwe njye nuko bangurira ka cyayi. Ka cyayi. Eh. Aha, okay. Ubwo mwese ubwo ka cyayi murakabona. Ngaha mugoma amashyi rero. Okay, natwe twishimiye kumenyana namwe hano ku Ndashya TV. Njyewe nitwa Cyubahiro, ntabwo nigeze mbibwira amazina yanjye. Kandi nizeye ko tuzongera tugasubira, sibyo? Hasta la vista.